ariko kubera ko safari nyubaha ituruka kukuba itegeko ritarubashywe wa muntu twitoreye ngo ajye hariya kurikiza rya tegeko akaba atari byubahirije wa mutege yajya kurikoresha nabi umuturage akamushyira haza akamwibutsa ati ariko itegeko burya ni ngiyewe muturage uyobora n'iryo gombye burya n'icyo safari yavuze abantu bitwa badaso abari abantu bamarondo bafite uburyo basagarira abaturage ku buryo ntabwo uri amwenda umuntu arawubona akawuhuza n'ikibi nyine barabivuga ariko iyo role yabo ako kazi kabyo nshingano yabo yo kubijwa rya rubanda ntabyo bakora tubahaye kazi nchuti bakunze mu Mavuti TV online nize ko mukomeje kugira ibe byiza cyane abari mu kazi muri mu gukora mushaka imibero ni muhirwe nibyo muri gutekereza gukora rwose kandi nibyo tubifuriza yaba ababikora muri mu Rwanda bari ababikora muri hanze y'u Rwanda ni muhirwe nibyo muri gushaka mu imibereho natwe rero tubashakira ibiganiro bibafasha kugira ngo mukomeze kugira ibihe byiza mugubwe neza twebwe twaribohoye kaba ariko mbivuga ku ruhande rwacu kinyamakuru nk'umubavu navuga ngo twaribohoye mu buryo bw'ibitekerezo nta bitekerezo byatunaniza mu mutwe kwako n'abantu birirwa bamwe batuka abandi muri comment uretse ko ntashaka ko aba bantu bakomeza no kubikora wenda bajye bajya kubikorera handi ariko ku mubavu nifuza abantu batanga ibitekerezo bizima kandi byubaka bifasha buri muntu wese ku buryo umuntu ashaka kuguha igitekerezo cy'ukuntu wanakwiteza imbere ukabikora ukabigeraho imvuga rero ku cyo kwibohora nuko twebwe ntago dukumire umuntu wari we wese numva yaradututse ku rwego yumva ko tutaganira ibyo wenda ni imyumvire ye ariko nta muntu twebwe tutaha umwanya ngo tuganire hari abantu bafasha abandi babashyira mu gatebo ku buryo kubavugisha ubusa nk'ukoze sakirego nyamara n'abanyarwanda barituye mu gihugu banasora abavuga ibyo ngibyo babafasha kugira ngo bakomeze bakore bakomeze bahembwe ariko ntibihabwa agaciro twebwe rero ntago tubyitaho niyo mpamvu inshuro nyinshi muzabona twagiye gusura Madame Victoire Ingabire kujya tumuhe umwanya avuge ibitekerezo bye kandi abantu bashima turebye mu bitekerezo twakira abantu barabishima ndetse bakanadusaba bakatubwira bati ni musubire yo mwongere mu muganirize twagarutse rero kandi nawe ntajya byanka ongera ariko ubasuhuza aba bantu bagukunda bakunda ibitekerezo byawe ongera ubasuhuze urakoze Theo TV ndabashimiye ko mugarutse kongera kunsura ndabashuhuje nshuhuje n'abanyarwanda bose bakurikirana ibiganiro ntabwo ari abanyarwanda gusa n'abarundi hari abarundi bamaze iminsi bantelefone ngo turi ibiganiro byawe turabikurikira bikadufasha donc ndashuhuje abantu bose mvukira mu kinyarwanda bakurikirana ibiganiro kuri TV yawe mu bavu abavuga ko bankunda nanjye ndabakunda rwose nta usibye ko nta n'umuntu nanga imana yampaye impano nta muntu nanga donc nabarabirwa abantuka nta umuntu mbera mu mwenda umwenda mbamo ni urukundo nta mwenda w'urwango mbamo cyangwa umujinya cyangwa oya imana izabindinde kandi hari je twajyaga tugitangira kuganira nawe hari abantu bajyaga batubwira batari ko buriya Ingabire mutinyuka kuganira nawe gute koko mbese ubona hari iyindi si bagushyizeho bafashe ikindi kintu barakikwambika hari habo tuganira nkababwira ntariko ibyo bintu mubikuraho nge kunganira nawe yaba na nyuma ya kamera no mu kiganiro kuko buriya wenda hari ibintu dushobora kuganira inyuma tutazana mu kiganiro ibyo bintu mubikuraho he we hari abantu wigize wakira nka message zabo bakubwira bati uri umugome uri umuntu mubi wenda nk'umuntu agaca nk'inyuma akabikubwira uyo nta abo ngabo kuko bazi niyo babivuga ni propaganda politique donc hari abantu muri uru Rwanda biyemeje gukora propagande politique yo kwirirwa banga umuntu donc badashobora gutandukanya kuba mutumva ibintu kimwe n'umwanzi donc n'urugendo rurerera abanyarwanda tugomba gukora nzajya mbigarugaho kenshi mu biganiro abantu ntibakabirambirwa ariko nuko mbona dufite ikibazo gikomeye rwose umuntu kumva ko kuba mutabona ibintu kimwe ugatumva ko umuntu ari umwanzi noneho ukumva ko byanze bikunze ugomba kwirirwa umutuka ugomba kwirirwa umusebya ugomba kwirirwa ubwira abantu ukuntu uwo muntu ari mubi ugafata umwanya kuri chana yawe ugashyiraho chana yo kwirirwa usebya umuntu ukajya kuzana umuntu ugenda usebye ugasanga umuntu arimo arakuvuga nta n'ahantu akuzi usibye ko bicaye bakambwira bati dore tujye kuguha kamera wicara uvuge Ingabire umutu cy'umutu cy'umuntu w'umudamu aherutse kubona kuri televiziyo ntanirirwa mvuga abantu bambwira nti kampabwire rwose
biriya ntacyo na gitonya bintwa deja bigaragaza ikibazo ufite kuko gutuka umuntu utazi nuko ufite ikibazo uwo muntu arakuremereye ahubwo ndagira bwa babantu ne kubabera umutwaro nkubera umutwaro kubera ikiko ntibereye wanje ntacyawe nkwambura wakwicaye wa ugatura ariko ugatuza ariko iyo wicaye rwo gafata umwanya ukumva ugomba kwirirwa gutuka Ingabire no gushaka abantu ha mikoro kugira ngo bamutuke ubu ufite ikibazo gikomeye abo bantu rero nge ndavugira ntitukaje tunabaha n'umwanya kuko amvete babagira ngo njye mbwira abantu bari abantu babagira ngo bateshe abantu umwanya wo kuvuga ibintu byubaka wo kuvuga ibintu bizima ntabwo rero tugomba kwemerera abantu bashaka gusenya igihugu cyacu bashyango namaca kubiri ntabwo abantu tugomba kubaha umwanya nk'uyu ngo twicare ngo tubavuge oya tujye tubi mu mwanya kuko ni tubi mu mwanya nizo cana zabo zibiburwango ntituzirebe nabo abantu babo babiburwango ntibabarebe bazagera ku bwabo bikure mu kibuga donc mbwira abantu imimbaraga umuntu ushaka kugukorera nabi kuko iyo ugiye kumureba ubu muhaye imbaraga mwime imbaraga wimurebe wimutaho igiye kuko nta kintu rumukureho twe guta ni gero tuvuga kuri abo bantu basabitswe n'inzangano n'amacakubiri icyakora uru Rwanda rwacu ntekereza ko aho rwavuye nta muntu ushobora kurusubiza ngo bizakunde ntawe ntabwo ntekereza ko abanyarwanda bose barababaye babonye ikibi cicura burindi ntabifuza gusubira muri iryo cura burindi hari abantu rero bitwaza ngo bakavuga ngo mbonguriya nta burenganzira afite bwo kuvuga ibyo bintu ariko ndajya kubwira abanyarwanda Rwanda n'urwacu twese doko nta muntu wumva ko ugomba kumva ko ndajya kubwira abanyarwanda nta munyarwanda ugomba kumva ko ndarusha undi munyarwanda uburenganzira ku gihugu cyacu turi abanyarwanda kimwe tugomba kurengerwa n'itegeko kimwe turi abanyarwanda twese igihugu cyacu twese ntagira umuntu uzumva ko afite uburenganzira ku banyarwanda afite uburenganzira ku Rwanda niwe wenyine ushobora kuvuga niwe wenyine ko bandi batagomba kuvuga bagomba guceceka ibyo ntabwo nzabyemera biri mu bintu ntazemera na rimwe ntabwo nzemera ko hari umuntu wumva ko hari uburenganzira afite kurusha undi munyarwanda turareshya imbere y'amategeko turacyafite ikibazo cyo kubaka igihugu kigendera ku mategeko kudagira ngo umusaba abanyarwanda tugomba guharanira itegeko igihugu cyacu kigendera ku itegeko ku itegeko rigomba kutubera ingabo kuko iyo batwaye dufite igihugu kigendera ku itegeko nk'abo bantu nta nubwo baba bavuga njya mubwira ati wowe ntabwo abo bantu bundi izo cana zabo zaba zikora birababaje ko usanga nka cana zanyu arizo bashyira mu majwi kuko nyine zivuga ibintu abantu badashaka kumva ariko njye nkabwira abantu ntabwo ari bibi ubundi umuntu ukunenga niwe wagombye gutega amatwi kuko umuntu ntabwo akunenga kuko akwanze ahubwo abagira ngo gutungira igitoki urimo urakora byiza ariko reba na hariya hari birimo gupfa reba uko ubikosora kugira ngo dukomeze tugende neza ntabwo umuntu anenga umuntu ukora kwa mwanze njye abantu mbanga ntagenerwa nanjye mbatuka abantu se bagira ngo kuba ntatukana nuko ntazi gutukana ntabwo nabaye umushumba ariko ibitutsi njya mbyumva nanjye natukana ariko ntabwo ntukana ariko ndavugana nibura hari ibikwiye gukosorwa kugira ngo twubake igihugu cyiza abo rero batukana birirwa bangisha abandi barimo barajyana igihugu habi ndasaba abanyarwanda abo bantu umva abo bantu turabazi cana zabo turazizi n'abazivugira turabizi n'ibyo bavuga tubima imbaraga kujya kubareba ubu bahaye imbaraga kujya kubumva bahaye imbaraga n'abantu banyereza ngo murebe ngo ariko umugabo arakwanga murebe ibintu yakuvuze abo bantu ndabasabye ntimuzajye mubima kuko burya sinjye nabifungura nta nubwo mbireba ntabwo mbireba uwo muntu afite umuzigo yikoreye njyewe nta muzigo nikoreye kuko njye ubuzima bwanjye burakomeza hari icyo ugarutseho uravuga uti ariko ntabwo u Rwanda ruzasubira aho rwavuye ariko hari bamwe muri abo ngabo bagutuka bavuga bati Ingabire arashaka gusubiza u Rwanda aho rwavuye ikindi hari ikindi ngira ngo ubihuze nabyo cyo kuba abantu bavuga ko itangazamakuru rya mbere ya jenoside yakorewe abatutsi naryo riri mu ryashyashyarizaga cyane rikabona rigafata abantu rigatangira kubahimba amazina turahantu tunyenzi abari kuri za mikoro kavuga bati ngaho hanyuze munini ni mu bafate donc ukabona ko hari irindi itangazamakuru hano mu Rwanda rijya kumera nka ryo uraribona cyangwa se ibyo ubona ubu ngubu wigeze no kubibona mu gihe cya mbere ya jenoside yakorewe abatutsi urabivuze nibyo koko nubwo rero navuze ngo twe kubavugaho ariko amagara reka tubivugaho kuko barimo baratera ikibazo mu muryango nyarwanda barimo baritwa registo uzi ikintu kimbabaza se ntekereza ko nabushize nabivuzeho ntabwo abantu bakuye amasomo mu mateka mu babitwanyuzemo nuko kubona abantu nyine abo bantu bameze nka bangeze Hassan bameze nka zakanguru ukabona abantu barimo barandika ibintu nk'ibyabo amagambo bakoresha namwe ari kurebye aho biganisha ni hamwe n'ibyo bakora ni bimwe kuko uyu muntu yicaye akavuga ati uriya muntu ni umugome mugomba kumwanga uriya muntu ni umwicanyi umuntu akakwita umwicanyi uraho niba ndi umwicanyi yagiye kundega ntajya kundega ni ukurirwa muri za media avuga uriya muntu ni umwicanyi ni mukamwumve ni mukagire gute
uwo muntu arimo araroga societe nyarwanda arimo araroga umuryango nyarwanda uwo muntu ntabwo yakagombye donko nta watanene nageze hasa nyine nta tanene babandi bavugaga bati bari abantu n'inyenzi bari abantu n'inzoga donko uwo muntu niba afata umuntu akamwambura ubu muntu bwe akumva ko uwo muntu atagomba kuba mu muryango nyarwanda ubwo satani he nabandi nyine bambera 94 bavuga ati uriya muntu ntagomba ko mu muryango nyarwanda uriya nta muntu utagomba ko niba umane yarakuremye kare muri mu nyarwanda uri umunyarwanda menye ko uwo muntu wa mukunda atamukunda ariko ntabwo dutegetswe gukundana ariko ntabwo dutegetse kwicana tugomba kubana mu mahoro nka kureba nkavuga nti Theo ndamubona ariko simwibonamo ariko ntacyo mutwara ndamwubaha nk'umunyarwanda kuko nange ndi umunyarwanda nuko iyo bavuga yandi umunyarwanda batubwira cyangwa bavuga gukunda u Rwanda ntabindi nuko umunyarwanda umubona ko avuga uti n'umunyarwanda ngomba kumwubaha ikiremwa Imana yaremye cyambere kubemera Imana none ndamwubaha nk'umunyarwanda uko n'umunyarwanda nkanje turi mu gihugu kimwe nta handi hantu ashobora kujya sinshobora kumwica kuko itegeko rya bimpanira sishobora kumwirukana mu Rwanda kuko nta ndagomba kuba ndamwubaha nk'umunyarwanda wenda nansaba amazi ntayo nzamuha kuko nashaka kumuha amazi ndamwibonamo ariko ndamwubaha ubuzima bwe nk'umunyarwanda ndetse ndanamurinda nk'umunyarwanda icyo murinda ni iki uramurinda ishyano ryambugwaho iryari ryo ryose kuko ni ko gukunda igihugu gukunda igihugu ukunda umunyagihugu ukarinda n'ishyano iryari ryo ryose ryambugwaho ariko niba wicara uko uvuga uti uriya muntu ni umugome nta n'umuntu ugomba kumureba nta n'ugomba kumuvugisha nta n'ugomba kugira gute ndagira ngo nkubwire niwe wa mbere wanga u Rwanda ariko ndagira ngo nsaba abanyarwanda abantu nkabo tubima amatwi twe kubuhumwa nta mwanya n'umutwe bafite muri societe yacu mu muryango nyarwanda ntawe afite kuko abo bantu uzi ko abo bantu bari imbere bangeze nyine nta muntu wabavugaga mu bantu bariho mu buyobozi nta muntu wabavugaga ngeze yaravugaga ari kijyana ntagira umuntu ukomakoma ntagira umuntu ushaka kuvuga kuri ngeze abona kwavuga bati nyamune kuri amuntu akorwaho nabo abantu tumaze abo bantu rero tumaze kubagira nabo bigize indakoreka ukabona inzego z'ubuyobozi zirabarebera zikabari kumuntu akajya harapi agatondagira umuntu akamutuka inzego z'ubuyobozi ntizigira icyo zivuga cyangwa nushatse gutanga ikirego akagitenga ariko ntibigira icyo bitanga kubera ko ari abantu bamaze kugirwa indakorerwa ariko ndasaba abanyarwanda ibyo bintu ntabwo tubyemera ntabwo twemera abantu batujyana habi tubima imbaraga kubima imbaraga ni ikirero kutongera kutareba ayo macana yabo no kumva ibyo bintu byabo ndagira ngo kano kantu kaze gusobanuka neza nubwo tutarinjira mu kiganiro cyacu ariko turebe ese kubera iki Ingabire wavuze yuko ubuyobozi buri gukora nabi hari ahantu buri gukora nabi hari bamwe mu bayobozi bari kuvangira ubuyobozi akabivuga atyo kubera iki agira abantu bamurwanya babicishije kuri za social media zitandukanye ese hari aho bitandukaniye no kuba mbere ya genocide yakora abatutsi abantu baravugaga nkuko warubigarutse uvuga uti abantu bavugaga wenda niba umuntu avuze ati Ngeze Hassan ari gukora ibintu bibi undagaturuka hirya ati uramenye bigasa nko kugira ngo ugasa nkaho Ngeze Hassan ari kubafasha kugira ngo babashe kugumana ubutegetsi akaba ari cyo bamuha nk'igihembo cyo kuba ari umuntu udakorwaho udashobora kugirwa inama yo kumva ko ibintu ari gukora atari byiza ubu ngubu bihurira hehe no kuba uri kuvuga uti ushobora kuvuga uti bamwe mu bayobozi b'inzego zibanze bari gukora amakosa aho kugira ngo bikosoke ahubwo ukatakwa n'abantu oya ahubwo zambe bifitanye isano no kugumana ubuyobozi n'abayobozi b'inzego zibanze bakajya kuri zacana bakumvikana ko umuntu ari mubi bakumvikana doko dufite ikibazo gikomeye mu Rwanda rwacu n'icyo kandi ndimo kuvuga tugomba kumenya kwemera rwose tukimakaza umuco yuko miliyoni 12 z'abanyarwanda tutazabona ibintu kimwe tutazabivuga kimwe doko niba umuntu avuze ati hariya hari amakosa arimo akorwa ntaba rufatwa nk'umwanzi ahubwo abantu barebe ibyo bavuge bati ariko koko bira bintu ntabwo ari byo ntabwo executive akwiriye gukubita umuturage kuko ntabwo executive yashyiriwe gukubita umuturage ntabwo executive akwiriye kugenda agasenyera umuturage ku mpamvu ze bwite yifitiye doko hari ibintu niba umuntu abivuze abantu ntibavugiye ngo executive atanguranwe avuga ati mboga ari Ingabire wabivuze ngewe nimvuga gutyo nkerekana ko ari umuntu mubi ko arimo kuza kumvisha abaturage ahubwo ibintu bibi ko ndi bugira ijambo doko ibyo byabare ikibazo gikomeye doko nukubure umuntu arerekana aho ikibi kiri aho kugira ngo abantu bakirwanye bakumva bagomba ahubwo kukirenzaho ivu iryo vu turenzaho ku munyotwe w'umuriro abantu bazakandagiramo bashye abantu nibareke ikibi ni ikibi tucyamagane ugikozore wese nkunze kubwira abanyarwanda ikibi ugikozore wese niba ari umuvandimwe wawe niba ari iki ikibi tukirwanye kuko nurenza ku kibi
kizakubyarira ishyano nurenza ivu ku muriro hari umuntu uzakandagiramo akagira nta muriro urimo hanyuma kandagiremo ashyi rero ibyo bintu tubivemo twimakaza umuco wo kumva ko niba umuntu tutavuga bimwe tutavuga bona ikintu kimwe nta kibazo dutekereze ese umuntu nubwo tutavuga rumwe ese biri arimo kuvuga nta kuri kwaba kurimo ese uriya we ibyo arimo kuvuga nta kuri kwaba kurimo niba ariko ari nibyo avuga bitari mukuri none na ujya hariya aho kujya kuko kibazo tunafite hano donc umuntu atanga igitekerezo akavuga ati biri abintu bikosorwe none aho kugira ngo umuntu avuge ati ariko Ingabire muravuga ngo turacyari mu rugendo rwo kuba gukugira kugendera ku mategeko twarashikamye rwose amategeko twari yubatse dufite gucubake none ukampingira none nange ntangiye nkagungira donc twige kugira izo deba zo kungurana ibitekerezo byubuka byo kuvuga ati ibyo urimo kuvuga ngo ntabwo ari byo biri gukorwa nabi dore nyamara bikorwa neza nibi ahubwo ikintu umuntu akora ni ikintu gufata mikoro agatangira gutukana agatangira kumvikanisha ukuntu umuntu w'umwanzi ari mubi arimo kuyobya abantu arimo kugira gute kuki niba uri umuntu muzima kuki utaza ngo uvuge uti Ingabire iki gitekerezo wavuze cyuko hari abantu bo mu nzego z'ibanze bahohotera abaturage birengagiza amategeko bakarenga ku bubasha babwa n'itegeko bakarengera ibyo bintu uvuga ntabwo bihari nta muturage ngo noneho ambwira ati nta muturage wasenyewe ibyo bitubarijwe n'amategeko ambwira ati nta muturage wakubiswe wakubitwe mu kagari ngo apfireyo donc ambwira ati ibyo bintu uvuga ntabwo byabayeho ariko niba byarabayeho nkavuga ibintu ntabwo bikore mu gihugu cyacu nitwubake igihugu kigendera ku mategeko uwo muntu wagufata mikro ngo ajye kuvuga turarabye abantu navuge ati nibyo wabivuze twabibonye ubu ngubu tugiye kureba uburyo byakosoka tugiye kureba uburyo ibyo bintu bitasubira donc tugahana ibitekerezo gutyo byinjyongibyo abandi bakavuga ngo kuki ngo cyawe nokunenga gusa ariko ndavuga iyi kintu cyakozwe neza kiba cyakozwe neza none icyo umuntu agomba kureba no kuvuga ati ahubwo aho tutarakora neza ni hehe no tugomba ntabwo tugomba guhanga amaso kubyiza twakoze byiza twakoze ni byiza byo tukora ni ibikintu byo nkunze no kuvuga dusigasire ibyagezweho noneho iyo mvuga ngo rero dusigasire byagezweho ni bya bindi byiza nyine birahari umuntu arabibona nibyo mvuga dusigasire mvuga ariko dutegure ejo hazaza heza gutegure ejo hazaza heza rero ni ukureba bya bindi bitarimo kugenda neza tubikosore dute kugira ngo tugende nyine tugire ibyiza byiyongera byinshi ibitagenda neza bigabanuka kuko nibyo ngibyo mvuga gusigasira ibyagezweho dutegure ejo hazaza ni ibyo ibyo byazigezweho dusigasira ni ibyiza ntabwo navuga ngo dusigasire ibibi ibyo mvuga dusigasira byiza ni ibyagezweho noneho n'abantu rero ntabwo tugomba gukora turirimba ibyiza byagezweho ahubwo turebe biriye bitari kugenda neza nibyo tugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo bitaza kuba byinshi bikaza gusenya ahubwo bya bindi byiza twari dufite tugahugira mu kuririmba mu kuvuga ngo ubira ni byiza twabigezeho noneho niturebe bya bindi bitagezweho bya bindi bitagezweho bikaza kutuhirima hejuru ugasanga tuguye no kuri bya bindi byiza byabyagezweho abantu rero babirebe muri iyo nguni donc bumve ko kunenga ntabwo ari kwangaza kuvuga ko umuntu adafite ibyo ashima ahubwo ni ukugira ngo tudahugira ku ruhande rwiza ariko kora ruhande rubi tugifite ntiturukosore iyo urebye mu bayobozi b'inzego z'ibanze barimo bahohotera abaturage muri iyi minsi hari akaterime gahari kitwa Safari nyubaha biraturuka ku mugabo witwa Safari wafashe mudaso aramuniga arasakuza rwose hanyuma umwegeza w'itifa akaza avuga ati Safari rwose nyubaha biriya bintu ukurikije n'ukuntu iyo Safari nyubaha yakwiriye mu baturage bitanga irihe somo ku bayobozi biriya karakantu nkabonye naravuze nti ariko Rwanda turimo turajya hafi ntekereza ko mu kiganiro twashyize nabwiye aba navuze nti ndaburira abayobozi b'igihugu cyacu bakanguke abanyarwanda 2010 ntabwo ari 2021 nta nubwo ari zo tuzaba dufite muri 2030 donc reba kuriya kuntu dusesengure kariya kantu ukuntu kagenze donc urabona abantu dasaraje ari kumwe n'ungo n'umuyobozi w'akagari ahari dasafashe umwana w'umusore aramujunguje abantu baramubwiye bati nyamuneka mwihorere none baragiye ati ntekereza ko ari executive ahari wavuze ntabwo yagaragara avuga ngo reka tujye gukubita Safari sa umuyobozi ikintu cy'ambere reka duhera aho ngaho eske uwo muyobozi yaba ari daso yaba ari uwo muyobozi w'akagari bafite uburenganzira bwo kujya gukubita Safari tuvuga ko Safari ari mu cyaha eske hano mu Rwanda dufite itegeko rivuga ngo muyobozi wo mu nzego z'ibanze daso n'usanga umuturage ari mu ikosa fati kibando kubite iryo tegeko ntaryo dufite muri uru Rwanda dufite itegeko cyangwa amabwiriza itegeko rirahana amabwiriza itegeko rijyana kwica itegeko riri mu gitabo gihana ibyaha iyo uryishe iryo tegeko ujya muri gereza ukatirwa n'inkiko iyo ari amabwiriza hari amande ucibwa donc ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye ni ukuvuga ko niba hari amabwiriza avuga ati abaturage ntibagomba kuragira inka ku musozi ngo cyangwa iruhande rw'umuhanda iryo tegeko Safari akaba rirenzeho ntabwo executive aho azahari ya na daso bati tujye gukubita
kuko harya ni ikosa rya mbere. Donc niyo mvuga kubaka igihugu kigendera ku mategeko nibyo niba hari ibwiriza. Iryo bwiriza ntabwo ribwira executive ngo ujya gukubita safari. Ntabwo ribwira daso ngo ujya gukubita safari. Riramubwira ati hari amande uza gufaca uca safari. Wamubonye ko yarengeze ifigenda no kugenda ukamugurisha safari inka zawe zikura aha ngaha ntabwo zemere ko haba kandi wenda na amande ni 10,000 to 20,000 sinzi sinarisombye iryo bwiriza. Sibyo? None wowe uravuze uti mufate safari abari dukubita. Deja niba bwa mbere mwabanje mwagize uwo mutima namu babwira uti mwikubita uwo mushumba mukamureka. Kuki mutageza n'umutima namu babwira uti na safari ntagomba gukubitwa. None umuntu arirukanze. Donc narice ndategeza ntese iyo mbo mwanya wa safari ngewe none kubigenza ati nari kwirukanka se no kugenza gute. Donc safari icyo yakoze yarahagaze. Ubwo yaravuze nyine ati bukabaye ubwo ngubwo nyine no kujya mu mitsi. Ari yirwanaho. Donc birakwereka iba yagize donc rya ningaruka izo kutubahiriza itegeko. Donc umuyobozi wagombaga kubahiriza ibwiriza. Donc safari ntabwo yubahirije ibwiriza. Cyo ni cyambere twumve ko safari ntabwo yubahirije ibwiriza. Yagombaga kurihanirwa. Nukuvuga icyo agombaga guhanirwa na manda yagombaga gucibwa ntabwo yari inkoni. None executive arenze kuri bwa bubasha ahabwa n'itegeko bwo kubwira safari ati ndaguca amande ahubwo yaravuze ati ngiye kugukubita. Donc agiye kumuhanisha igihano kidafite mu itegeko. Agiye kumuhanisha nukuvuga arenze ku itegeko yishe itegeko. Executive na daso bishe itegeko. Sibyo? Ariko bagiye guhana wa wundi nawe warenze kwibwiriza. None bagezeyo nawe yirwanaho. Hari no kuvuga ko iri donc safari nyubaha. Donc none natangiye kugarura bwa bubasha bwa n'itegeko kubwira safari ati nyubaha. Ariko rya tegeko iryo tegeko nyina mukumukoresha musaba ngo nari rituma mwubaha nk'umuyobozi yagombaga kuryibuka mbere yuko atanga order yo kuvuga ngo bajye kumukubita. Nuko ikibazo rero biraningaruka yuko iyo abantu bafite itegeko ntibaryubahirize ingaruka niziriya nyine. Ingaruka niziriya aho safari avuga ati dasaraje ntabwo uriya mwenda we ntacyo uri bumbwire ndamukubita umutego. Ariko rero urumva bose barenze ku mategeko. Nuko niyo mpamvu mvuga dufite itegeko ryatubera ingabo. Nuko executive ari kuza kavuga ati safari arenze ku itegeko amande naya bikarangira bira byose ntibibeho. Ariko kubera ko safari nyubaha ituruka ku kuba itegeko ritarubashywe. Ritarubahirije. Safari ntiyubahirije amabwiriza yo kuturagira hariya. Executive na daso bibagirwa bakoresha imbaraga badahabwa n'itegeko bajya gukubita safari. Nuko safari nawe yirwanaho kubona rero umuntu wambaye umwenda w'akazi ka leta ari hasi umuturage ari hejuru amuniga ni ikibazo. Donc biriya irashusho cyo bitanga niki ni itegeko ritubahirijwe. Donc itegeko riri hasi umuturage ari hejuru yitegeko. Biriya ni ingaruka zo kutubahiriza itegeko ariko umuyobozi ari n'uyoborwa kuri akuntu byakwirakwiye. Reka tubigarukaho nabyo turebe ingaruka bifite nicyo n'ishusho byatanze kuba abantu barabikwirakwije bari bamwe bakanakora n'imyenda bakayambara. Icyo ni kimwe. Ikindi kuba abayobozi baratanze basa bagaragaye bumvikanye muri iriya video bavuga ko ndetse n'umwenda barawuciye bigaragara ko barwanye na safari nabo ubwabo ari umuyobozi bavuga ngo bajye kumukubita kuba bahindukiye bakaba biracyari mu butabera ntabwo tuzi icy'umucamanza wenda azafataho icyemezo kuko n'ubu bamusabye gufungwa iminsi 30 icyemezo kizasoma ku itariki 9. Ni ukuvuga ngo bivuze iki kuri ba bantu bazabona safari hamwe ariko abayobozi babakubise kandi bitari mu itegeko bahari bidegembya nubwo bamwe bavuga ko batakaje imirimo yabo basezerewe ariko safari we akaba agiye kujya mu mategeko abashaka kumushyira mu mategeko ni iki bashaka gukumira ntiyaba ari ugutera ubwoba abantu ko umuyobozi nashaka kugukubita ugomba gutega agakubita. Nta gukubita bigomba kubaho muri uru Rwanda nabivuze nta tegeko tugira riha ari umuyobozi cyangwa ari uyoborwa kuvuga uburenganzira bwo kuvuga ngo kubita umuntu. Ibyo ngibyo ni icyambere. Icya kabiri niba byaragenze kuri ya abayobozi batanze amabwiriza donc bakoresheje imbaraga badahabwa n'ubuyobozi bakajya gukubita umuntu bagahagarikwa mu mirimo ntekereza ko ibyo ngibyo nibyo gushimira kuko nyine nta kundi byari kugenda. Mbo kuba safari nabagiye gushyikirizwa ninde umurega ikibazo ntabwo nasomye dosiye sinzi umurega araregwa nandi ubushinjacyaha se ninde waburegeye kuko yagombye kuregerwa burani icyo bamurega ngo ni daso icyo bamurega ni uriya mudaso niwe wajya kumurega ko ya donc yamukubise kwa gukubita no gukomeretsa ngo ari kurwanya inzego z'ubuyobozi
biri mu cyaha kuri cyangwa harimo ngo kurwanya inzego z'ubuyobozi ikindi cya kabiri numva ntakibuka neza ariko nibyaha bibiri bo ntabwo twinjiramo nk'uko babivuze biri mu butabera turabirekera ubutabera ariko cyane babivuga icyo navuga nyine n'ikindi navuze mu kanya biriya ni ingaruka zo kuba dufite igihugu kitagendera ku mategeko kuko iyo bahari amategeko arahari ntabwo birabyarabayeho nabwire yakabayarabayeho nabivuze executive aba yarakoresheje ububasha ahabwa nibwiriza ribuze umuntu kuragira ko nzakamuca amande safari nkaza akazirongora akazivana hariya nawe akagenda akazajya gutanga amande bikabirarangiye kuko itegeko ryubahirijwe ariko rero kwa ko bose nta numwe wubahirije itegeko ngicyo navuga ni ingaruka biriya ni ingaruka nyine itegeko ryagiye hasi nyine kuko kubona umuntu wambaye umwenda wa leta ari hasi hari umuturage munigaga hejuru ntabwo nkubwira ntabwo byanshimishije byarambabaje kuko byonko bigaragaza ko umuturage yagezaho asuzugura itegeko kubera ko ryete kuki umuturage risuzuguye kubera ko wari mukoresheje ari mukoreshejeho nabi donc ntabwo donc umuntu yakoresheje itegeko nabi umuturage kandi ubundi umutegeko reka nsubiremo muri tero kugira ngo byumvikane neza ubundi muri society donc urwanda rwacu muryango nyarwanda kugira ngo umuryango ugende neza abantu bashyiraho amategeko amategeko kugira ngo ajyeho bitoramo abantu kuko twese abanyarwanda ntabwo twakwicara ngo rese ajye avuge ngo ndashaka kujya witegeko ajya witegeko aho ku muryango mugari witoramo abantu bakajya mu nteko ishinga amategeko bagashyiraho amategeko noneho tukagira urundi rwego nyubahiriza tegeko rugomba kureba ese amategeko arashyirwa mu bikorwa hakaba n'urundi rwego ruvuga ruti uwarenze kuri amategeko azabihanirwa urumva rero igihugu kigendera ku mategeko gishyiraho izo nzego z'ayo mategeko gishyiraho izo nzego eshatu z'ubuyobozi bw'igihugu bagashyiraho amategeko kugira ngo muri wa muryango mugari wabanyagihugu ibintu byose bigende neza ku murongo ndoko hatamo akajagari nka kara twabonye kwa safari kuko birana akajagari gaturutswe nuko tutse twubaka igihugu kigendera ku mategeko ubundi buriya ntabwo nyine kubera ko amategeko ahari akaba yarashyizweho ntabwo byaragenze kuriya ubwo rero niba umuturage ageze aho abona itegeko ba bantu bamushyireho itegeko badashobora kuryubahiriza kandi bari abayobozi bavuye muri twebwe n'abaturage bajya gutya bakavuga bati bariya ni abayobozi bacu reka twitoremo abayobozi nuko bitoramo abayobozi twabayoborwa abaturage bagize igihugu twitoramo abantu bagomba kutuyobora ariko abantu bagomba kutuyobora baba baduhagarariye ni bamwe muri twebwe donc ni abaturage nkatwe ariko turavuga tuti mwebwe muvuyemo mujye hariya muturebere ko ya mategeko twashyizeho tuyakurikiza noneho rero niba tutayakurikije wa muturage no wa muntu twitoreye ngo ajye hari akurikiza rya tegeko akaba ataryubahirije wa mutege yajya kurikoresha nabi muturage akamushyira haza akamwibutsa ati ariko itegeko burya ni ngiyewe muturage uyobora ni ngiyogumbye burya ndicyo safari yavuze itegeko rya hasi hariya kuko utari kundengera kandi wagombaga kundengera donc abantu bafate muri iyo shusho donc barebe ni itegeko ryagombaga kuba ryamurengera itamurengeye muturage aravuga ati itegeko rya hasi hariya donc ntabwo iri tegeko rigomba kujya hasi ubundi mu gihugu kigendera ku mategeko ntabwo itegeko rijya hasi itegeko rigomba kuba ari hariya ari ingabo ikingira safari itegeko ryagomba kuba ingabo ikingira safari ntagire uvuga ngo nakubitwe hanyuma itegeko ryagombaga gutuma ariko safari atanga amande kuko yarengenze ku itegeko ariko rero iryo tegeko ntabwo ryabaye ingabo kubera ko ritamubereye ingabo ahubwo rikajya kumusagarira yarishyize hasi donc biriya bintu ntibizasubire kubaho mu gihugu cyacu ko umuntu umwe ajyaza urabona warumbajije uti guca abantu bose babikunze ikintu kimaze kugaragara ni uko daso ntabwo ifite amanota meza rwose abantu bayikuriye bayifite mu nshingano niba bari bubasubize mu mahugurwa ariko nibareba ikintu bakora kuko daso abantu bitwa abadaso aba ari abantu b'amarondo bafite uburyo basagarira abaturage ku buryo ntabwo uriya mwenda umuntu arawubona akawuhuza n'ikibi nibagerageze rero aba bafite mu nshingano bagerageze ku buryo abantu bambariye iriya myenda ya daso barabambaye imyenda y'abanyezamu bongera bayihesha agaciro donc uyambaye yubahwe ntabwo azubahwa rero igihe we adashobora kumva ko itegeko agomba kurikora ryuba niho wambere ugomba kubahiriza itegeko kuko abo bantu bari mu nzego nyubahiriza itegeko nibo bambere bagomba kuyubahiriza kugira ngo nyine bajye kubaza abandi batese itegeko waryubahirije kuko buriya iyo daso n'uriya mu executive batajya gukubita uriya bagakora iby'itegeko risaba ntabwo ikibazo kiba cyarabaye ariko ikibazo cyabaye nyine kubera ko barinze ku by'itegeko ribemerera kandi rero bagombye kuryubaha dufite ingero z'abantu bagiye bakora ibyaha byo gukubita abaturage bakabihanirwa turebye nka gitifu wa cyuve n'abandi bagenzi be nabo badaso bagiye bigaragara ko bari mu butabera bari gukurikiranwaho ibyaha ndetse ngira ngo bamwe baranakatiwe ntago bisobanuye ko safari yakabaye yararetse gukora kiriya gikorwa cyo
tukite kwirwanaho akabyihorera kubera yu agatega nyina gahanga bagakubita hanyuma itegeko rikazamurengera nubundi ko dufite ingero zaho byabaye bagiye babahana abayobozi bakoze bene ibyo bikorwa byo gukubita abaturage ariko nyine niyo byageze hariya kuri rura rwego nuko bimaze gufata intera irengeje donc bimaze kurenga haraho bahanwa nibyo ariko hari naho badahanwa haraho usanga bagenzi babo bashaka kubakingira ikibaba kugira ngo badahanwa iyo rero bimaze kuba kenshi ugashyira kumunza nakavuga ati wacyuve yarahanwe ariko wa ndo mu bugesera byagenze gute uwa donc wa undi wa donc kuvuga ngo umuntu bamukuye ku kazi gusa kandi wenda gukubise yakumenye umutwe cyangwa yageze gute hari abantu benshi dusanga njyanwe mujya mbona mukora inkuru nyinshi z'abantu bavuga bati twarenganyijwe n'umuyobozi ariko ntabwo twigeze turenganurwa nyese uratekereza umuntu utarenganuwe n'abandi abayabibonye ko atarenganuwe n'undi atarenganuwe donc ngi cyo nsaba nuko twakubaga igihugu kigendera ku mategeko itegeko rikaba ingabo ikingira uyobora kugira ngo adakubitwa n'uwayobora none rikaba n'itegeko rikingira uyoborwa kugira ngo nawe umuyobozi we atamukubita nicyo ngicyo kigomba gukorwa nuko ntahandi tuzajya gushakirega ntahandi tuzajya kandi n'ibintu byoroshye kubuvuga iti itegeko rivuga iki sinshobora gukora iby'amategeko atanyemerera nk'umuyobozi nawe nk'umuyoborwa ukavuga uti ntabwo itegeko rinyemerera ko nzamura akaboko nkakubita urushyi executive cyangwa nkamutega umutego daso akagwa hasi ukumva ko ayo mategeko arahari ukibuka ko iryo tegeko rihari rigukingira nawe mukingira ariko igihe umuturage nyine azabona yuko iryo tegeko rihari ariko ritamukingira n'umuyobozi nawe akavuga itegeko ntirinkingira tuzaba nyine mu byo mu gifaransa usanga avuga ngo ni republique bananerie donc ni nko mu ishyamba ni nko kubera mu ishyamba ariko urya no mu ishyamba burya inyamaswa buri bwoko usanga bufite amategeko yabwo uzarebe iyo bari hamwe iyo uzarebe iyo nk'inkende ziri hamwe zafite uko zigenda utundi dusimba za zebra zaki dusimba ubona ko dufite ukuntu nyine dufite uburyo twiyoruganije ku buryo nta kidutera n'abanyarwanda rero dufite ubwenge buruta ubw'ibyo bisimba donc ko dufite amategeko kuki tutayubahiriza donc nicyo nge mpura nsaba twubake igihugu kigendera ku mategeko n'ukuri nta muntu umwe uzongera kurenganywa ntabwo tuzongera kubona executive arimo kubwira safite nya safari nyubaha ntabyo tuzongera kubona kubera ko executive azabubahirije itegeko na safari yaryubahirije donc tugerageze kubahiriza itegeko nta kindi bidusaba mugonga ubaryishere mugonga nyine rwa butabera burigenda bukora akazi karwo ariko ntagire urikoresha mu buryo bw'umurengera ku buryo nyine yumva ko agomba kujya gukubita umuntu cyangwa agomba kugira gute turimo turegera umusozo ariko reka dusa nk'abafata umwanzuro kuri iki kiganiro cyacu kwagarutse cyane cyane ku baturage no ku uburyo amategeko akwiye kubahirizwa n'uburyo igihugu gikwiye kugendera kubaka kigomba kugendera ku mategeko tugomba kubaka igihugu kigendera ku mategeko ariko iyo urebye mu bikorwa remezo igihugu gifite amategeko ahari ukareba ibitabo by'amategeko aha n'ibyaha mu Rwanda ukareba itegeko nshinga riruta yandi yose usanga amategeko ahari usanga ubucamanza buhari usanga inzego zose ziri mu butabera zihari niki kibura kugira ngo abantu bubahiriza ayo mategeko ahari mubona umuzi ari nk'ubuhe w'icyo kibazo umuzi ni umwe n'ubushake buke bwa politiki mpura bivuga uratekereza se ko hari ubushake bwa politiki donc niba nta muntu umuntu wese akumva ko itegeko rimureba nibyo bindi navugaga niba uyu munsi dufite abantu bumva ko ari abanyarwanda kurusha abandi akumva ko wagomba kuvuga ariko akumva ko hari abandi batagomba kuvuga muri Rwanda kandi mwese muri abanyarwanda nge mvuga nicara iwanjye hano mu mbuga y'iwanjye ariko hakaba ari umuntu uvuga uti ngabe ntagomba kuvuga donc urumva dufite ikibazo kandi uwo muntu akabivuga kenshi abantu bakumva koko nta kibazo bakamureka gakomeza akabivuga ntihagire umuntu n'umwe mu nzego z'ubuyobozi dufite umubwira ati Tom kirazira kikaziririza kukomeza kwita ingabire umwicanyi kandi nta muntu yije donc agakomeza akabivuga abantu bakamureka akakomeza kubivuga donc urumva ni ikibazo dufite hari amategeko ariko habuze ubushake bwa politiki habuze ubushake bwa politiki bwo kubwira abantu barimo bakora ibintu bitari byo ngo nyamuneka hagarara ibyo bintu ntabwo byemewe itegeko ntiribikwemerera donc ikibazo ni ubushake bwa politiki nta kindi nta uko bivuga nibyo turifite inteko nshinga turayifite usibye ko abanyarwanda bose muri za comments zanyu ubona ko bavuga ati inteko twarayibuze narayibuze nanjye sinyibona ntabwo njya nibaza niba hari inteko tugira turayifite mu izina mu magambo inzu nziza ngira turegeranye ariko itora ntabwo nyumva donc ikora akazi ko gutora kuko burya reka tugore cyo nda ku nshingano zayo hari inshingano zo gutora amategeko
amategeko ubwabo bashobora kuvuga bati bashobora kwicaka mu bwabo kuvuga ati dushyira witegeko rinini rakwiriye mu gihugu cyacu turarikeneye itegeko se n'abaturage bashobora gutanga igitekerezo kuvuga bati iri tegeko tubona twadukuriye ku gitegeko rituma ibi nibi bashyiraho imbago itegeko ni kisi no gushyiraho imbago akavuga ati ibi biremewe ariko aho nari imbago abantu batagomba kurenga ariko bafite n'inshingano yo kubijwi ry'abaturage nk'ubu ngubu mu Rwanda kigaragara ugeze ku mbaga ati kuki ahantu hose byakure ku ibya safari nuko abanyarwanda benshi batishimiye uburyo ziriya nzego navuze mu kanya za dasoza n'umutekano babana nabo ntabwo babanye nabo neza ako karengane karaharo ba executive bakubita abaturage babarengera ku munaka musenyera yamara ku musenyera kajya no kurugwa bwira abaturage turi ntimuzajye mu mukira ku ruhande ngo byandi byabaye mageragere urumva rero niba abaturage babona ibyo bintu bikorwa aba depute batuye muri twebwe hagati umudepute yagombye kujya mu nteko bakica kavuga ati ariko ngiye waho ntuye abaturage baho bafite ibazo binibi noneho inteko ikaba nijwi ry'umuturage ikaba ijwi rya rubanda ariko twebwe urwo ruhande turarina ko biri ntabwo ariko biri kuko ntabwo barikora nyine barabivuga ariko iyo role yabo ako kazi kabyo nshingano yabo yo kubijwa rya rubanda ntabyo bakora donko aho ngaho nukuvuga ko iyo nteko turayifite mu by'amatora ndabiyumviye barimo kuvuga ariko ntabwo aberejwe rya rubanda nkubwe urugero rwanda bataberejwe rubanda reba inteko buri gihe umugenzuzi mukuru w'imari azavuga ukuntu hari abayobozi hari ibigo bimwe na bimwe byarigitije amafaranga y'igihugu babahora imbere bazi icyakora umuhango barawurangiza umuhango wo guhamagara abantu bakabwira ati amafaranga mwakoresheje nabi cyangwa se yararigishijwe amabona bagatakamba bagasaba imbabazi mukabwira ati mugende bikarangira ntabwo ayo mafaranga yarigishijwe ari abo badepute nayo muturage wa nduhagarariye wagombye guhita uvuga ati ayo mafaranga tubahaye amezi atandatu muzagaruke hano ayo mafaranga mutubwira ko yasubiye mu isanduku ya leta kuko niyo agomba gufasha wa muturage kuzamuka kuki duhora mu bukene bya biterwa nuko ibintu nk'ibyo ngibyo ari processes kujyana umuntu mu butabera ugira ibyo umubaza bisaba ibimenyetso bisaba ibintu byinshi ariko reka nkubwire niba umuntu aje imbere bakakubwira ngo ikigo cyawe wa mafaranga yararigishijwe cyangwa akoreshwa nabi bakabikubwira umwaka umwe ibiri itatu ine nta uyu mujyana mu nkiko umuntu muhe umubwira uti mu mezi atandatu turashaka kugarukana imbere utwereke uburyo ayo mafaranga yagarutse mu mezi atandatu turashaka kugaruka hano imbere utwereka uburyo mwakosoye ibintu byo gukoresha nabi amafaranga y'abaturage ariko uziko ukera nigeze kujya nkiri mu Buholandi nigeze kujya mu nama muri ministeri y'ububanyi n'amahanga kuko ari nako habamo na cooperation biga ku kibazo cyo kuvuga ngo ariko kuki duhora dutanga amafaranga muri bihugu bya Afurika ntibikiri iyo urimo nk'umunyafurika ugira ikibazo jisto mabakoresha amafaranga akavuga ati dore miliyari na miliyari twatanze iwanyu kuki muhora mu bukene kuki mutava mu bukene nyine se kuki tutavamo kubera ko nyine hari abantu bayikoreshereza amafaranga bakakoreshera nabi noneho wa muntu akagombye kubera ijwi rya rubanda ngo bwire wa muntu ati ayo mafaranga agaruke kugira ngo umuturage wacu ave mu bukene ugasanga ntacyo ntabaye rya jwi rya rubanda kuko ubundi twebwe ubundi twakagombye guhaguruka tukaba ari twebwe tuvugira rimwe ariko nabivuze ko umuryango w'Abanyarwanda uba uko umuryango nandi usubye no mu Rwanda abanyagihugu uko babubatse baba baritoyemo abantu bazabahagararira kugira ngo bajye babavugira ubundi abadepite bagombye kutuvugira ku buryo ya mafaranga y'impano duhabwa nta na rimwe ryagombye kurigiswa na ya misoro dutanga nta na rimwe ryagombye kurigiswa yose akoreshwa cyangwa yateganyirijwe kugira ngo tuve muri ubukene ariko ninde watureze ubukene nese tuzahura muri karande k'ubukene twagombye gukira kuko hari amafaranga aza ariko kubera icyo tudakiraze hari abantu twitoreye kugira ngo batubere abayobozi batubere ijwi batubere ijisho batarangiza inshingano zazo zawo donc urumva n'icyo kibazo dufite n'icyo bamaze ngo kuki turabifite dufite niba dufite inteko ishinga amategeko ntirangize inshingano zayo urumva nkoresha urugero rumwe rutuma duhura mu bukene nuko batabijwe rya rubanda ngo bavuge bati nta muntu wanyereje amafaranga ugomba kuyahirana noneho tuba dufite abo ba executive bakubita abantu bakomeretsa bagira gute ntihabi inkurikizi ariko uratekereza ko executive nkuri wakubise umuntu warimo wambuka uwo muntu nawe yarenze ku itegeko nibyo ariko ba executive iyo uburyo uri mu buyobozi hari harakuntu ugomba kujera amarangamutima yawe ntabwo uhurudukwa ngo uhite ukubita umuntu hariyo muhuru ture kuri moto umukubita hasi umugaragura nka kwa nkuti twabibonye uba ufite amategeko akugenga ugomba kureba n'uwo muturage ibihano ugomba kumuhanisha ariko niba nk'uwo muntu tutabonye twabonye video y'ibyo yakoze ariko ntabwo tuzi niba uwo muntu yarakurikiranwe ntabwo tuzi yakurikiye none se niba safari bajya kumukubita kubera bajya kumukatira kubera ko yakubise abantu executive we kuki atahanwa kubera ko yakubise uriya muntu none ngo binakorwa bavuze bicuve byagiciye mu manza turabibona nabandi bigaragare ko akundi biba byagiye mu twe by'abantu abaturage bakabona umuntu wakubiswe avanwa kuri moto bakanabona na wa muntu wamukubise ari hariya arimo afatirwa ibihano icyo gihe ayo mashusho yombi ahanagura mutwe wa muturage avuga tubutabera bwabaye ariko umuturage nazagumana mu ishusho ya shusho ya wa muntu wakubiswe gusa atabonye wamukubise uko byagenze azagumana mutwe wa muntu wo kuvuga ati
burya nararenganye. Donc rero ibwo bushake bwa politique mvuga nibyo kugira ngo habe equilibre mu kubariza amategeko. Donc ntibabe ikintu cy'ikene wabo ikintu cyo kurenzaho ikintu cy'ikimenyane ku bantu bari mu nzego z'ubuyobozi akavuga sinshaka ko agaragazwa ko yafatiwe ibihano kugira ngo nyine mbese nta mutesha gaciro imbere y'abaturage ayoboraga ariko wa muturage wo mu mutwe yabisigaranye we yasigaranye ka karengane wa wundi mugenzi we yakorewe ntabwo azi ko hari mugenzi wagomba gufatira wa muyobozi ibihano wenda yarabimufatiye ariko akabikora mu ibanga kugira ngo atamukoze isoni ariko ubundi umuntu ukojeje isoni akarenga ku itegeko ubundi uwo muntu nta nibanga ubugomba kongera kumugirira turagushimiye cyane ku mwanya waduhaye yego murakoze